Imyaka myinshi ishize mu badventisti b'umunsi wa karindwi hagiye haduka amatsinda menshi y'ubuyobe kandi asenya ashingiye ku gusobanura nabi ibyanditswe byera cyangwa ku kwibwira ko bamurikiwe n'ijuru. Ayo matsinda yararwanyijwe mu buryo budakebakeba hifashishijwe inama z'umwuka w'ubuhanuzi zatangiye gukoreshwa muri ibyo bihe igihe bibayeho. Zimwe muri izo nama ziri mu byo tugiye kuvugaho. Ndagusuhuje kandi nkwifurije ibihe byiza. Nitwa Sami Celeste, wakoze cyane kuza kuri Itabaza TV. Imana iguhe umugisha. Akenshi ibyo bavugaga ko ari umucyo mushya bahawe byari bifitanye isano n'ubutumwa buciraho Iteka ITORERO ry'ABADIVENTISITI umunsi wa karindwi n'abayobozi baryo, kandi kenshi bagashyiraho ibyerekeye ibihe. Rimwe mu matsinda nk'ayo ryitwa Ijwi Rirangurura rya Marayika wa gatatu. Ahari na hano twararyumvise mu Rwanda. Iryo tsinda ryari riyowe na Bwana Stanton. Iryo tsinda kandi ryararwanyijwe hifashishije inyandiko zitandukanye zasohotse mu kinyamakuru cyitwa Urwibutso n'Integuza mu mwaka w'1893, zifite umutwe uvuga ngo itorero ryasigaye ntabwo ari Babuloni. Izo nyandiko ubu ziboneka mu gitabo cyitwa Ibihamya ku Bagabura, ku ipaji ya 32 ukageza ku ya 62. Biboneka kandi mu kindi gitabo cyitwa Itorero ryasigaye ku ipaji ya 23 kugeza ku ya 53. Inyandiko zakusanyijwe muri iki gice zivuga cyane kuri iri tsinda kandi zikavuga ku yandi matsinda menshi ameze nkaryo mu buryo busesenguye cyane. Ingingo ebyiri z'ingenzi zerekeye abavuga ko bafite impano y'ubuhanuzi nazo ziri muri iki gice, nibyo tugiye kuvugaho kandi zivugwa mu rwego rw'inama yatanzwe na Ellen White ayihabo byarebaga mu buryo bwose. Mu guhangana n'ibihe bimeze bityo, Ellen White yari mu mwanya usaba kwitonda cyane, ariko mu gusoza inshingano ye nk'intumwa y'Imana yahawe amabwiriza yarinze itorero abo biyitiraga gukora umurimo w'ubuhanuzi. Yashimangiye ingingo ivuga ko ukwigaragaza nyakuri kw'impano y'ubuhanuzi kuzaba gufite ububasha bwako. Ubwo bubasha kandi bukaba buherekejwe n'ibihamya bihagije bigaragara kandi byemeza imitima. Igihe cyose umwanzi w'ukuri akiriho, hazavuka amatsinda asenya kandi y'ubuyobe, kandi ayo matsinda agomba kwamaganwa. Uburyo Ellen White yagaragaje menshi muri ayo matsinda ndetse n'inyigisho ziyaranga biduha ibintu byinshi bishobora kudufasha guhangana n'ibihe nk'ibyo mu buryo bworoshye kandi bugaragara igihe byose byongeye kubaho. Abashinzwe kurinda inyandiko za Ellen White nibo bavuga ibi ngibi. Nibihe bintu mu by'ukuri biranga umuntu ukoreshwa n'Imana? Mbese koko itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi ryabaye Babuloni nk'uko bamwe babivuga? Nongeye kuguha ikaze kuri Itabaza TV. Ubutumwa bwatoranyijwe, igitabo cya kabiri, igice cya karindwi. Ibiranga umuntu ukoreshwa n'Imana. Iyi baruwa ikurikira yandikiwe umuntu umwe wari warageze ku mwanzuro wo kwitorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi ryari ryaraguye mu by'umwuka rikaba nka Babuloni. Abakusanyije inyandiko. Muvandimwe nkunda ma, ibaruwa wanyandikiye yangeze w'isabato itangiye. Nakugira inama yo kujya mu ishuri kandi ntuve muri iki gihugu utari wagira intekerezo zihamye ku byerekeranye n'icyo ukura ari cyo. Mu by'ukuri niringiye ko uzakurikirana iki gihembwe cy'ishuri kandi ukiga ibyo ushobora byose byerekeye ubu butumwa bw'ukuri bugomba gushyirwa abatuye ku isi. Ntabwo Uwiteka yaguhaye ubutumwa bwo kwita Abadiventisti umunsi wa karindwi Babuloni no guhamagarira ubwoko bw'Imana kuyisohokamo. Impamvu zose watanga kuri iyi ngingo ntizishobora kugira agaciro kuri ngiye, kubera ko Uwiteka yampaye umucyo utavuguruzwa uhabanye n'ubutumwa nk'ubwo. Ntabwo nshidikanya ku kumaramaza kwawe no ku bunyangamugayo bwawe. Ibihe bitandukanye nagiye nandikira inzandiko ndende abantu baharabikaga itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi bavuga ko ari Babuloni, nababwiye ko batavuga ukuri. Utekereza ko abantu banenze ibyo navuze? Ndamutse nemeranije nabo naba ntakwiriye gukora umurimo w'Imana. Ariko iki kibazo cyangejejwe imbere kiri hamwe n'ibindi, aho abantu bavugaga ko bafitiye Abadiventisti umunsi wa karindwi ubutumwa bwinshi bumeze butyo. Kubw'ibyo ijambo nababwiye ryariri ngo ntimukabizere. Baragiye nyamara sinigeze mbatuma. Ingero nke zavuzwe. Umukuru K, umugabo wari hafi yo gupfa ubwo yari mu bitaro i Battle Creek, icyumba yarimo cyari cyuzuyemo abantu bari bafite ubwuzu. Abantu benshi bari barashutswe, bavugaga ko uwo mugabo yahumekewe n'Imana. Nyamara umucyo nahawe wari uyu ngo
uyu murimo si uw'Imana, ntimwemere ubutumwa bwe. Hashize imyaka ine umugabo witwa Na ukomoka ahitwa Red Bluff muri California yaje aho ndi azanywe no kuvuga ubutumwa bwe. Yavuze ko ubutumwa ari ijwi rirangurura rya marayika wa gatatu wagombaga kumurikishiriza isi ubwiza bwe. Yatekerezaga ko Imana yirengagije abakozi bose bari abayobozi maze abari we ihubwo butumwa. Nagerageje kumwereka ko yibeshye. Yavugaga ko abadivantisti umunsi wa karindwi ari Babuloni, kandi igihe twamubwiraga ibyo dutekereza maze tukamugaragariza ko yayobye, hagiraga imbaraga ikomeye imunzaho maze akavuga ijwi rirenga. Yaduteye ibibazo cyane. Yataye umutwe maze biba ngombwa ko ajyanwa mu bitaro by'abafite ibibazo byo mu mutwe. Undi witwa Garmir yashyigikiye kandi agira ubutumwa bwanditse asohora bwerekeye ijwi rirenga rya Marayika wa gatatu. Yashinjaga itorero mu buryo nk'ubwo mwabonye. Yavuze ko abayobozi bo mu itorero bose bazagwa bitewe no kwishyira hejuru maze iri tsinda ry'abantu bicisha bugufi rigahaguruka rikayobora kandi bagakora ibintu bitangaje. Uyu mugabo yari afite abakobwa bavugaga ko berekwa. Nasobanuriwe ubu buyobe. Uyu yari umugabo w'umuhanga wavugaga rikijyana, utarikundaga, wari wuzuye ubwuzu n'ubunyangamugayo, ndetse yari afite ishusho yo kuba ari umuntu wejejwe kandi witanze. Nyamara ijambo ry'Imana ryanjeho riturutse ku Mana rivuga riti, ntimukabizere, sinigeze mbatuma. Uyu mugabo yavugaga ko yemera ibihamya by'itorero. Yavugaga ko bivuga ukuri kandi akabikoresha mu buryo busa n'ubwo mwagiye mubikoreshamo kugira ngo ashimangire kandi agaragaze ko ibyo avuga ari ukuri. Nababwiye ko ubwo butumwa budakomoka ku Mana, ahubwo kwari ukuyobya abatari maso. Nyamara ntiyashoboraga kwemera. Nababwiye ko amayerekwa y'umukobwa we witwa Anna yari ibinyoma, nyamara uwo mugabo yavugaga ko ayo mayerekwa yari ameze nka ya Ellen White, ko yavugaga ibintu bimwe. Uyu mukobwa yashukaga umuryango hamwe n'abandi benshi bemeraga ubwo butumwa bw'ibinyoma. Neretswe ko uwo mukobwa atitwaraga uko bikwiriye, ko ahubwo yashayishaga. Iyo nabonaga ko umuntu yamurikiwe n'umucyo yabaga yamurikiwe koko. Ariko nabwiye uyu mugabo neruye ko ibyo avuga bikomoka kuri Satani bidakomoka ku Mana. Ubutumwa bwe nta bihamya bwari bufite ko bwatanzwe n'Imana. Kugira ngo ubutumwa bwe bugere ku batuye isi, yemeje umusore wari inyangamugayo kandi washyiraga mu gaciro, amusaba ko yajya amwibira ingingo z'ingenzi zasohokaga mu kinyamakuru cyitwaga Urwibutso n'Integuza. Iki cyari icyaha gihanishwa igifungo, maze bituma uyu musore ahunga i Battle Creek. Yamaze igihe adashobora guhangara kugaruka i Battle Creek. Uyu mugabo w'umwaka yari yarashyizeho igihe cyo kurangira kw'imbabazi, maze ibyo yari yaravuze byose ntibyabaho. Wa musore yabonye ko yari yarayobejwe maze yihana icyaha cye, none ubu n'umwe mu bizera b'itorero ry'i Battle Creek w'indahemuka. Hashize indi myaka ibiri gusa, haje undi mugabo witwa O waturukaga muri Connecticut maze ahagurukana ubutumwa yitaga umucyo mushya werekeye ubutumwa bwa Marayika wa gatatu. Binyuze mu buyobe bwe, uyu muryango wari usobanukiwe wari waritandukanije n'itorero ry'Abadivantisti umunsi wa karindwi. Bitewe n'uko nari naratanze ibihamya bikomeye birwanya ibyo yitaga umucyo mushya muri Connecticut aho yabaga, byatumye arwanya umurimo wanjye ndetse n'ibihamya. Uyu mugabo yagiye mu nama ndetse ajya no mu mahugurwa ya Bibiliya yaragenewe abagabura byaberaga i Battle Creek, nyamara ntiyayahaye agaciro kandi ntiyemeranyaga n'umwuka warangaga iyo nama. Yaratashyagiwe maze atangira kwigisha itorero rito. Iyo ntaza kuba narakoreye aho hantu, yashoboraga gusenya itorero ryose kuko atemeraga ukuri kw'Abadivantisti w'umunsi wa karindwi kandi ntanemere na Madamu White by'umwihariko. Iyo ntaza kuba narakoreye aho hantu, yashoboraga gusenya itorero ryose kuko atemera gukuri kw'Abadivantisti b'umunsi wa karindwi kandi ntanemere Madamu White by'umwihariko. Muri iki gihe nanone undi witwa Pa yaturutse i Washington DC avuga ko yejejwe rwose kandi ko afite imbaraga zo gukiza indwara. Uyu mwuka watumye abantu benshi bahera mu gihirahiro. Bari bafite wa mwuka wo kurega itorero, bakavuga ko itorero ryose ritari mu kuri, bityo Imana ikaba yarahamagaraga abantu bashobora gukora ibitangaza. Umubare munini w'abantu bacu b'i Battle Creek bariho bagwa bagatandukana n'itorero. Mwuka w'Imana yangendereye nijoro ambwira kwandikira abantu bacu b'i Battle Creek. Ubutumwa bwagenewe Abanyalaodokia. Imana iyoboye ubwoko bwayo ihitamo ishyanga ryayo ari ryo torero ku isi yose, iryo yaragije amategeko yayo. Yabahaye inshingano yera n'ukuri kw'iteka ryose kugomba gutangarizwa abatuye ku isi bose. Ishaka kubacyaha no kubakosora. Ubutumwa bwahawe Abanyalaodokia bukwiriye Abadivantisti umunsi wa karindwi bahawe umucyo ukomeye ariko ntibawugenderamo. Abo ngabo ni abahamije ukwizera mu buryo bukomeye ariko batakomeje kugendana n'umuyobozi wabo ku buryo azabaruka keretse baramutse bihannye. Ubutumwa buvuga ko itorero ry'Abadivantisti umunsi wa karindwi ari Babuloni kandi bugahamagarira abantu kurisohokamo, ntabwo bukomoka ku ntumwa iyo ari yo yose yatumwe n'ijuru cyangwa umuntu uhumekewemo na mwuka w'Imana. Umuhamya w'ukuri aravuga ati, dore ndakugira inama,
ungureho izahabu yatunganirijwe mu ruganda, ubone uko uba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Abo nkunda bose ndabacyaha nkabahana ibihano. Nuko rero gira umwete wihane. Dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjiriwe dusangire. Unesha nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, nk'uko nanjye nanesheje nkicarana na data ku ntebe ye. Ibyahishuwe igice cya gatatu umurongo wa 18 kugeza kwa 21. Ndacyaha kandi ngahana. Yesu agiye kuzaho imigisha ikomeye abagize itorero nibaramuka bamukinguriye urugi. Ntiyigera na rimwe agira ubwo abita Babuloni kandi ngo abahamagarire kuyisohokamo. Ahubwo aravuga ati, abo nkunda bose ndabacyaha. Akoresha ubutumwa bwo gucyaha no kuburira. Ibyahishuwe igice cya gatatu umurongo wa 19. Ntabwo nyobewe uko gucyaha. Natanze imiburo bitewe n'uko Mwuka w'Imana yari yarantegetse gukora ntyo, kandi nanavuze amagambo yo gucyaha kubera ko Uwiteka yayampaye. Ntabwo nigeze ndeka kuvuga inama zose Imana yampaye ngo nzibwire itorero. Nzavuga nshikamye kubaha no gukunda Imana, kuko nzi ko Imana itekereza iby'urukundo n'imbabazi kugira ngo ivugurure kandi ikize ubwoko bwayo ugusubira inyuma kwabwo kose. Ifite umurimo itorero ryayo rigomba gukora. Ntabwo ubwoko bwayo bugomba kwitwa Babuloni, ahubwo bugomba kuba umunyu w'isi, umucyo w'isi. Bugomba kuba intumwa nzima kugira ngo bwamamaze ubutumwa buzima muri iyi minsi iheruka. Guhangana n'abahanuzi b'ibinyoma. Ibyo dushobora kwitega. Neretswe abantu benshi bazavuga ko bigishijwe n'Imana mu buryo bw'umwihariko, kandi bazagerageza kuyobora abandi, ndetse biturutse mu bitekerezo biyobye byerekeye ku nshingano bafite, bazakora umurimo Imana itigeze ibashinga gukora. Umusaruro uzaba guhera mu rujijo. Nimureke buri wese ku giti cye ashaka Imana bishishikariye kugira ngo abashe gusobanukirwa n'ubushake bwayo. Hazabaho abantu bavuga ko beretswe. Imana nibaha igihamya kigaragara cyerekana ko iyerekwa ryayiturutseho, mushobora kuryemera, ariko ntimukaryemere mushingiye ku kindi gihamya icyo ari cyo cyose, kubera ko abantu bagiye kurushaho kuyoberezwa mu bihugu by'amahanga ndetse no muri Amerika. Nshishikariye kuvuga ko ntigeze nemera na gato bwana G.M. Gamil cyangwa umurimo we. Agatabo kasoho ubushize kaje mu gihe cy'amateraniro makuru yacu yarayobowe na Jackson, kandi ntikigeze kemerwa n'abantu bacu na hato. Utwo dutabo twakwirakwije binyuze mu kwiba ingingo z'ingenzi zagombaga gusohoka mu rwibutso n'integuza. Umukobwa wa bwana Gamil avuga ko, cyangwa se Gamil akamuvugaho ko yerekwa, nyamara nta gihamya cy'Imana bafite. Bisa rwose n'ibyo twagiye duhura nabyo mu byatubayeho. N'ubuyobe bwa Satani. Mu materaniro makuru yarayobowe na Jackson, nahabwiriye ayo matsinda y'abakaneruye ko bakora umurimo w'umwanzi w'abantu. Bari mu mwijima. Bavugaga ko bafite umucyo ukomeye uvuga ko igihe cy'imbabazi cyari kurangira mu kwakira 1844. Aho ngaho nahavugiye mu ruhame ko yanejejwe no kunyereka ko guhera mu 1844 nta gihe kizwi kizabaho kizagaragara mu butumwa buturutse ku Mana, kandi ko nzi ko ubu butumwa abantu bane cyangwa batanu bavuganaga umuhati ukomeye bwari ubuyobe. Amayerekwa y'uyu mwana ntiyaturukaga ku Mana. Uwo mucyo ntiwaturutse mu ijuru. Igihe cyari gisigaye cyari gito, ariko iherezo ryari ritaragera. Umurimo ukomeye wagombaga gukorwa kugira ngo utegurire ubwoko bw'Imana gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana ihoraho. Ubutumwa bwandikiwe G.M. Garmill. Satani yateguye ingoyi kugira ngo akugushe mu mutego. Ubwaka, ubushukanyi n'ubuyobe bukomeye byakugize imbata. Ibitekerezo byawe wabibwiye ab'umuryango wawe, ugoreka ibyanditswe, urwanya ijambo ry'Imana, urya ku busobanuro bwaryo nyakuri, maze kubw'ibyo utera ab'umuryango wawe kwemera ko imyumvire ifitwe kandi ishyigikiwe n'abantu bacu atari iy'ukuri. Uburyo usobanura ibyanditswe ntabwo buhuje n'uruhande abadivantisti umunsi wa karindwi bahagazemo. Urugero wahaye intekerezo z'abana bawe rukomoka ku binyoma byangije intekerezo zawe bwite. Wabigishije kubona ubwandu n'ibizinga ku bandi ndetse no kubanenga. Kubera amagambo yawe n'urugero utanga mu kuvuga nabi abavandimwe bawe no gukusanya amakosa yabo, watangije ibintu byaje kubyara amayerekwa y'umukobwa wawe binyuze mu mbaraga zawe bwite zifatanyije n'abakozi ba Satani. Uku gushaka amakosa n'uku kurega abavandimwe bawe byose bikomoka kuri Satani. Ibihamya byo kwemerwa n'Imana. Ukuvuga cyane ko wizera ibihamya kandi ukabiha agaciro ntacyo bimfashaho cyangwa umurimo wanjye, kubera ko ushyira amayerekwa y'ibinyoma y'umukobwa wawe ku rwego rumwe n'urwa Imana igimpa, maze kubw'ibyo ugatesha agaciro imiterere yera kandi yisumbwe by'umurimo Imana yampaye gukora. Imana yanyeretse yeruye ko ibyo ufata ko ari ubutumwa Imana ikoherereza ndetse n'abandi binyuze mu mukobwa wawe Ana, ntabwo buba buyiturutseho. Nta bihamya bufite ko buturuka ku Mana, ahubwo ni uwundi mwuka utegeka umwana wawe. Umwanzi ni we umukoreramo.
ukwigaragaza nk'uko kuzarushaho kuba rusange muri iyi minsi ya nyuma. Ntabwo biyobora ku bumwe mu kuri kose, ahubwo bijyana abantu kure y'ukuri. Igihamya ntashidikanywa dufite cy'uko ibyo bikorwa bidakomoka ku Mana nuko bihuza n'ibitekerezo byawe tuzi ko ari iby'ubuyobe. Ibi ntavuga ko abona mwiyerekwa ntabwo bishyigikiwe n'ijambo ry'Imana, ahubwo bihabanye naryo. Satani ahora akora ubudatuza kugira ngo amwuzuze umwuka we bwite, kugira ngo binyuze muri uwo mukobwa witwikiriye umwenda w'ubutungane abashe guhuriza hamwe ubuyobe no kwandura. Ubwo ufata ko ibyo avuga bikomoka ku Mana, ukwizera ibihamya nyakuri kwawe nta gaciro gufite. Bityo Satani yiringiye ko wowe ubwawe ndetse n'abandi bose bizera ibitekerezo byawe azaba atandukanye n'abakozi Imana yatoranyije kugira ngo mukomeze kwizera ikinyoma. Ibyanditswe bivuga ku bantu bashutswe kandi bagishukwa. Ibi nibyo bikubaho. Ushuka umukobwa wawe nawe akagushuka. Impumyi iyoboye indi mpumyi. Umwanzi ashaka gusohoza imigambi ye akoresheje inzira zitandukanye zizahuza neza n'ibihe, ndetse n'uko ababona ko ashobora gukuruza igishuko bamerewe. Ndakubwira nkomeje ko ubutumwa bw'umukobwa wawe Ana budakomoka ku Mana. Ibi nibyo Imana yanyeretse kandi ntizabeshye. Umukobwa wawe ashobora kuvuga ibintu byiza byinshi, ashobora kuvuga byinshi by'ukuri, nyamara uko ni ku mwanzi w'abantu akora. Mu buryo bwinshi ikiganano kizaba gisa n'icy'ukuri. Imbuto kera niyihamya kamere yacyo. Amateka agarukirana. Mu murimo gye n'umugabo wanjye twahamagariwe gukora uruhare rwacu, ndetse no mu itangira ryawo mu 1843 no mu 1844 twagiye tubona Imana idutegurira gahunda n'ingamba, kandi yagiye isohoza imigambi yayo binyuze mu bakozi bayo bazima. Akenshi twagiye twerekwa inzira zitari z'ukuri, kandi n'inzira z'ukuri n'amahoro yagiye azigaragarizamo neza mu bintu byose byabayeho bifitanye isano n'umurimo twahawe gukora, ku buryo navugisha ukuri ko ntayobewe amayeri ya Satani cyangwa ngo nyoberwe inzira n'ibikorwa by'Imana. Byabaye ngombwa ko dukoresha imbaraga zose z'intekerezo twishingikirije ku bwenge bukomoka ku Mana, kugira ngo butuyobore mu bugenzuzi twakoraga tugombye kugenzura inyigisho zitandukanye zatugeragaho, tukareba ibyiza n'amakosa yazo twifashishije umucyo urasa uva mu ijambo ry'Imana, ndetse n'iby'Imana yari yarampishuriye binyuze mu ijambo ryayo n'ibihamya, kugira ngo tutayobywa cyangwa ngo tuyobye abandi. Tweguriye Imana ubushake bwacu n'inzira zacu, ndetse tugasaba dushishikaye gufashwa nayo, kandi ntabwo twigeze turuhira ubusa. Imyaka myinshi nahuye n'ibibabaza bifitanye isano n'umurimo w'Imana. Byatumye mpura n'amatsinda y'uburyo bwinshi yayobye. Inshuro nyinshi nagiye noherezwa ahantu hatandukanye nkabwirwa ngo ngufitiye umurimo ugomba gukorera hariya hantu. Nzabana nawe. Iyo igihe cyageraga, Uwiteka yampaga ubutumwa bugenewe abarotaga inzozi n'amayerekwa by'ibinyoma, kandi mpagaze mu bushobozi bwa Kristo natanze ubuhamya bwanjye nshobojwe n'Uwiteka. Habayeho kunenga mu buryo bukomeye, bavuga uko kurwanya bikomoka ku Mana ngo bitewe n'uko narwanyaga umurimo wayo. Bavugaga ko nzagerwaho n'ibyago bikomeye nk'uko umukobwa wawe Ana yari yahanuye. Nyamara ibyo nabinyuzemo ntunganye, nzi ko ndinzwe n'abamarayika bo mu ijuru. Mu gihe cy'imyaka 45 ishize nagiye mpangana n'abantu bavuga ko bafite ubutumwa bwo gucyaha abandi buturutse ku Mana. Ibi bihe by'ubwaka mu by'iyobokamana byagiye bibaho kenshi guhera mu 1844. Satani yagiye akora mu buryo bwinshi kugira ngo ashimangire ikinyoma. Ibintu bimwe byavuzwe muri ayo mayerekwa byabayeho. Nyamara ibintu byinshi byerekeye igihe cyo kugaruka kwa Kristo, irangira ry'igihe cy'imbabazi, ndetse n'ibintu byagombaga kubaho, byagaragaye ko byavuzwe mu buryo bw'ibinyoma nk'uko wabihanuraga ndetse n'umukobwa wawe Ana. Nyamara bageragezaga gushaka urwitwazo rw'amakosa yabayeho bavangavanga imvugo, kandi bakaziha ubundi busobanuro, bityo bagakomeza muri iyo nzira bashuka abantu kandi nabo bishuka. Igihe nagendererwaga n'umwuka w'Imana bwa mbere, neretswe ko nzahura n'abantu bavuga ko beretswe, ariko ko Imana itazanyemerera gushuka. Umurimo wanjye wari uwo gushyira ahagaragara ubu bushukanyi ndetse no kubucyaha mu izina ry'Uwiteka. Uko igihe cyarushagaho kwegereza, niko nagombaga kubona byinshi muri ibyo bikorwa. Si jye wabatumye. Nagiye nakira inyandiko ziturutse ku bantu batandukanye zigaragaza amayerekwa bavuga ko bayahawe n'Imana. Ariko Umwami Yesu arambwira ati, ntukabizere, sinabatumye. Abantu bamwe banyandikira bavuga ko Imana yabahishuriye ko LNG White ari mu buyobe, aterwa n'abayobozi kwemera ibintu bimwe bitari ukuri ndetse no kwanga ibindi by'ukuri. Nyamara amagambo nabwiwe yongeye kugaruka ngo, ntubumvire, ntabwo nigeze mbavugiramo cyangwa ngo ngire ijambo cyangwa ubutumwa mbaha. Bafite amagambo y'ibinyoma yihuta aturuka mu byongorero bya Satani. Abantu bamwe bansanze bavuga ko ari ba Kristo, ndetse mu buryo bugaragara bakoze ibitangaza. Bavuze ko Imana yanyoboye mu bintu byinshi, ko ari ku isabato atari ikibazo cy'ishungura, ko amategeko y'Imana atagitwara abantu, ko icyo tugomba gukora gusa ari ukwemera Kristo, kandi abo bantu ubwabo bari ba Kristo. Nagiye mpura n'ibyo abantu bavugaga ko ari ibihamya, ariko sinigeze mbyizera. Nimusanga amategeko y'Imana n'ibihamya.
nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Yesaya igice cya 8 umurongo wa 20. Hari ahantu hamwe abantu bane mu muryango umwe bavuze ko bafite ubutumwa bahawe n'Imana bwo gucyaha ikibi kandi bavugaga ibintu bikaba. Ibi byatumaga biyumva mishema. Nyamara ibyo bavugaga ntibibe babigiraga ibanga cyangwa bigafatwa nk'amayobera yashoboraga kuzumvikana nyuma. Nihe haba abantu bakuraga irihishurwa barikuraga mu bakozi ba Satani kuko ari benshi. Imana yampaye inshingano yo guhangana n'ibyo bintu no gutanga ubuhamya budashidikanywa bubirwanye. Nabonye abantu benshi bajya mu iyerekwa, ariko igihe nacyahaga umwuka wabafataga bahitaga bava mu iyerekwa maze bagahagarika umutima. Ibintu by'isi byoroheje kandi bya rusange. Ibintu nk'ibi byabaye rusange cyane. Abantu benshi bo mu muryango umwe bari baratwawe n'ibi binyoma. Ubutumwa bwinshi bwashoboraga kubwirwa abantu batandukanye bagize itorero bukabwira abantu bamwe b'abanyabwoba buti uri umwirasi, undi akabwirwa ngo ntabwo wizera uzarimbuka. Uwiteka yampaye umucyo werekeye ibi kugira ngo mvuge amagambo yo kubahumuriza no kubakomeza. Nahaye abo bantu buhamya baba barashoboraga kubwumva cyangwa bakabwanga. Amayerekwa yabo yari umurimo wa Satani. Ibyo berekwaga akenshi byabaga ari ibintu rusange, ibintu by'isi, nko kuvuga uwari gutegura ifunguro rya mu gitondo ku munsi ukurikiyeho, uwari gutegura ifunguro rya nimugoroba cyangwa uwari koza amasahani. Ibyo bintu by'ubupfapfa byabaga bivanze n'ukuri kwera babaga barakuye muri Bibiliya no mu bihamya. Ukuboko kwa Satani kwakoreraga muri ibi byose kugira ngo atere abantu kuzinukwa kandi abatere kwanga ikintu cyose cyitwa iyerekwa. Muri ubwo buryo amayerekwa y'ibinyoma n'ay'ukuri yose yashoboraga kwangwa. Ndetse n'ababaga bafite uruhare muri ubwo bushukanyi bari kugeraho bashidikanya amayerekwa yose igihe bari kuba bayarambiwe. Nyuma y'imishyikirano ikomeye yagiranye n'abo bantu bayobejwe, habayeho kwatura ku buryo abo bantu bahise bifata nk'uko Ellen White yifataga mu iyerekwa bakagerageza kumwigana uko bashoboye kose. Ibyo byose byari ibikorwa by'ubushukanyi. Nyamara ibintu byinshi bavuze byagiye bibaho nk'uko bari babivuze mbere. Nabajijwe ukuntu ibi byashoboka niba amayerekwa yose yari ay'ibinyoma. Nababwiye ko ari umugambi wa Satani wo kuvanga ukuri n'ikinyoma, ko binyuze muri ibyo bikorwa by'ubushukanyi ashobora gutuma umurimo nyakuri w'Imana ntacyo ugeraho. Kuva icyo gihe amayerekwa yabo yose yarahagaze. Abo bagiraga amayerekwa n'abari babashyigikiye byabagendekeye bite? Uba benshi bakiriho n'abahakanyi ntabwo bizera Imana itorero rifite, ntibakizera ukuri, ntayoboka Imana bagira namba. Neretswe ko uwari wo musaruro w'amayerekwa y'ibinyoma. Ibigaragara ku mukobwa wawe n'ubushukanyi bumeze nk'ubwo, kandi uko ushyigikira ibyo bintu muri we bizamugeza kukurimbuka ndetse no kukurimbuka kw'abandi, keretse gusa nihagira igihagarika ubwo bushukanyi. Ayo mayerekwa y'ibinyoma n'izo nzozi zidafite icyo zisobanuye ubyita umucyo utangaje w'Imana, nyamara ni nk'umurama uri ku ngano. Iki ni ikibazo gikomeye cyane, kizagira ingaruka ikomeye ku muryango wawe. Ubwo ufata amagambo y'umukobwa wawe nk'ayobowe na mwuka w'Imana, nawe bizakubera nk'aho ayo magambo ari ukuri. Uri munsi y'ubuyobe bukomeye bwa Satani. Uzavuga ko uyemera kandi uyubaha, bityo icyizere wari ufite mu butumwa nyakuri bukomoka ku Mana kizarandurwa. Uko niko bizagendekera bizera kimwe nawe. Iyi niyo mpamvu Satani ahora akorera mu binyoma kugira ngo ayobye abantu abakure mu kuri. Igishuko giheruka cya Satani kizaba icyo gutuma ubuhamya bwa mwuka w'Imana budatanga umusaruro. Aho guhishurirwa kutari, abantu bigira ibyigenge. Imigani igice cya 29 umurongo wa 18. Satani azakorana ubuhanga bukomeye mu nzira zitandukanye kandi anakoresha abakozi batandukanye kugira ngo arandure ibyiringiro ubwoko bw'Imana bwasigaye bufite mu bihamya nyakuri. Azazana amayerekwa y'ibinyoma kugira ngo ayobye kandi azavanga ukuri n'ibinyoma, maze muri ubwo buryo azatera abantu kuzinukwa ibyitwa amayerekwa byose babyita ubwaka. Nyamara kubwo kugereranya ukuri n'ibinyoma, abantu babiringirwa bazabasha gutandukanya ukuri n'ibinyoma. Mwitondere uburyo mwumva. Mbega uburyo umutima w'umuntu ushukana. Mbega uburyo biworohera kumvikana n'ibintu bibi. Nta kintu cyangiriza imigambi y'umutima, ukwera kwawo, uburyo nyakuri kandi bwera umutima wumva Imana ndetse n'ibintu byera kandi by'iteka ryose, nko guhora uteza amatwi no guha agaciro ibintu bidakomoka ku Mana. Biroga umutima kandi bigatuma ubushobozi bwo gusobanukirwa bugabanyuka. Ukuri gutunganye kwaboneka ko gukomoka mu ijuru bigaragariye mu mbaraga yako izahura, igatunganya kandi keza imico y'ukwakiriye. Uwashyizeho ukuri kose yasabye se ati, sinsabira aba bonyine, ahubwo ndasabira n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo, ngo bose babe umwe nk'uko uri muri jye Data, nanjye nkaba muri wowe, ngo nabo babe umwe muri twe, ngo abisi bizere ko ari wowe wantumye. Yohana igice cya 17 umurongo wa 20 na 21. Hazahora havuka ibintu byo guteza amacakubiri no kujyana abantu kure y'ukuri. Uku kujya impaka, guhinyura, kunenga, gucira abandi urubanza, ibyo byose si igihamya cy'uko ubuntu bwa Kristo buri mu mutima. Ntabwo bituma habaho ubumwe. Mu minsi yashize, umurimo nk'uyu wagiye ukorwa n'abantu bavugaga ko bafite umucyo udasanzwe kandi bari barashayishije mu byaha.
ubuyobe, kutumvira ndetse n'ibinyoma byose byari bibuzuyemo. Igihe turimo ni igihe cy'akaga gakomeye ku bwoko bw'Imana. Imana iyoboye ubwoko bwayo ntabwo ari umuntu umwe uri hano n'undi uri hariya. Imana ifite itorero ku isi rishikamye mu kuri, kandi iyo tubona abagabo ndetse n'abakobwa baninyega itorero turabatinya. Tuzi ko Imana itigize ibatuma, nyamara baragiye, kandi abantu bose batemera ibitekerezo byabo byayobye babafata ko ari abarwanya umwuka w'Imana. Ibintu byose nk'ibyo biri mu murongo wa Satani, ariko umurimo w'Imana uzakomeza nubwo ubu hariho kandi hazakomeza kubaho abantu bazahora barwanya isengesho rya Kristo mu buryo butaziguye. Umurimo uzatera imbere abo bantu basigarana ibihimbano byabo. Murage mwitondera uburyo mwumva. Luka igice cya 8 umurongo wa 18 niyo nama Kristo atanga. Tugomba kumva tugamije kumenya ukuri kugira ngo tukugenderemo. Yesu arongera akavuga ati, nimuzirikane ibyo mwumva. Mariko igice cya 4 umurongo wa 24. Mugenzure neza, mugerageze byose. Urwandiko rwa mbere rwa Tesalonike igice cya 5 umurongo wa 21. Ntimwizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana, kuko abahanuzi benshi b'ibinyoma badutse bakaza mu isi. Yohana wa mbere igice cya 4 umurongo wa 1. Iyi niyo nama y'Imana. Mbese tuzayumvira.